Mbanje kubifuriza kugira amahoro y'Imana ndetse nanabaha ikaze inshuti bakunze b'urubuga rwacu, mwe mudahwema kutwereka ko mudukurikirana gatanu kuri gatanu. Gusa nongeye kukwibutsa ko umunsi wa mbere wakanze mu ijambo ritukura ryanditseho subscribe aribwo bwa mbere wari uhisemo neza kujya ukurikirana ibiganiro byacu n'inkuru nziza tukugezaho. Ubwo niba utarabikora, ubu niko kanya ukande muri iryo jambo subscribe. Naho iri jwi wumva ni irya Pierre Romeo, imfura yabo. Urukundo ni kimwe mu bintu byiza kandi by'ingenzi mu mibereho ya muntu. Urukundo bamwe barwita ubusazi kuko hari igihe rutuma umuntu arenza urugero, agatangira gukora ibintu bidasanzwe bamwe babona ko bitari bikwiye. Iyi nkuru ngiye kukugezaho ikubiyemo bimwe mu bintu abakobwa bakora kubera urukundo, nyamara bishobora kubicira ejo hazaza. Ku mwanya wa mbere, koherereza umusore amafoto y'ubwambure bwawe. Bijya bibaho ko umukobwa akunda umuhungu akamwimariramo ku buryo icyo amusabye cyose agikora. Bamwe mu bakobwa bajya bohereza abasore amafoto yabo bambaye ubusa cyangwa bakifotozanya nabo bambaye ubusa, ariko iki ni kimwe mu bintu bishobora kwangiza ahazaza hawe igihe uwo musore yashyize hanze ayo mafoto yawe wambaye ubusa. Buriya hari amahirwe menshi byakwimisha ndetse n'akazi mu buzima bwawe. Ku mwanya wa kabiri, kurwanya umuryango wawe kubera urukundo. Ni amakosa kwihutira kwitiranya n'umuryango wawe kubera umusore mukundana, kuko akenshi uwo musore ntabwo aba akwifuriza ibyiza kurenza ibyo umuryango wawe wakwifuriza. Naho ku mwanya wa gatatu, gukunda umusore cyane kandi no gukunda Imana byarakunaniye. Burya niba udafitanye umubano n'Imana, icyiza waba uretse kugira urukundo n'umusore ngo umwemerere ko mukundana cyangwa se ngo uzamubere umugore. Kugirana umubano n'Imana, abagabo bamwe babibona nk'ikimenyetso cy'uko witonda kandi witwara neza. Ku mwanya wa kane w'ibintu umukobwa ashobora gukora nyamara ugasanga bimwica ejo hazaza, harimo no kurara ku musore mutarabana. Bamwe mu bakobwa usanga bizera abasore cyane kugeza n'ubwo bashaka ibinyoma babeshya ababyeyi babo kugira ngo bakunde bajye kurara ku musore igihe cyose yibana. Ibi ni amakosa kuko bishobora kukwangiriza ahazaza, kuko akenshi bitangira kukurarura ku buryo n'atari ku musore mukundana ushobora kujya utangira kuharara, ukazashiduka utakibasha kwikontorora, yaba wowe ubwawe cyangwa se no gukontorora umubiri wawe, yewe bikanatangira kugaragara nabi haba mu muryango wawe ndetse no mu bakubona aho waraye. Ibi byari ibintu bigera kuri bine twabateguriye abakobwa cyangwa abari bakunda gukora bikaba byabangiriza ubuzima bwabo, bikangiza ejo hazaza habo. Nawe uba ufite ikindi gitekerezo cyangwa uko bibona, watwandikira muri comment kugira ngo n'abandi babashe kukwigiraho. Kandi nkwibutsa gukanda mu ijambo ritukura ryanditseho subscribe, ndetse ugakanda no ku nzogera byegeranye kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu n'inkuru zacu tukizishyiraho. Erega kandi burya ni byiza kuko uba unateye inkunga ibiganiro byacu ndetse n'uru rubuga. Njye mwari kumwe nari Pierre Romeo, imfura yabo.